Menshi cyane. Do Bob yarebanye n'umusore, umusore kweye imbunda. Bob aramureba araceceka, nka wese uko amera. Sasu kuri Bob Marley, uyu nawe bamushyiramo. Yo, habaye kurasana. Mujye hasi, mujye hasi! Bahita baca abarara bamurashe, abarara bamurashe baciyeho. Icyo gihe yari ari gutegura concert, abantu bose bavuga ati iriya concert ishobora kuza gucamo abaturage ibice. Yari concert Bob Marley ashobora kujyamo akaba yavuga ngo dushyigikirire ishyaka cyangwa ntidushyigikirire, ibyo bintu bigahita bikorwa ako kanya. Abanyepolitike barushaga ijambo cyane ko we bamubonaga nk'umuntu ariko nanone utivanga muri politiki, abaturage be uririmba urukundo no gushyira hamwe bigatuma bamwiyumvamo katabayobya. Skipper baje bahamagara Skipper, ubwo ni Bob Marley. We na manager we barabarashe uwo munsi. Manager we bakundaga kwita ngo ni Don. Reka bahamagara ambulance katurore. Ambulance, please! Rita, Bob Marley atekereza ngo umugore wanjye Rita ari hehe? Katurore. To the preservation of their own national sovereignty. Bidatinze umugore bahise bamwirukankana kwa muganga. Ni Rita Marley, umugore wa Bob Marley wabyariye, ndetse na n'uyu munsi akaba ari mu bagisigasira ibihangano by'uyu mugabo Bob Marley, ndetse na business nyinshi cyane zagiye zikomoka kuri uyu mugabo, ari nabyo biri mu itsinda bita ngo ni Tuff Gang. Her dreadlocks stopped the bullet and Wumvishe amagambo ariko my brain.